murimo muritegura Djibouti. Bavuga ko nyuma yo kongera kugaruka muri equipe senior yitegura cyane. Mukomeza gute muri rusange? Ayo mukomeze neza turi kwitegura. Nkuko bisanzwe bimeze no gushaka qualification na tukajya muri cyane tukara ko twakina natwe mu matsinda cyane. Hanyuma urebye umwuka uri muri bagenzi bawe n'abakinnyi bahamagawe icyizere cyo gusezera Djibouti cyane. Urebye icyizere kirahari nkuko amavu amaze iminsi abikora natwe tugomba kubikora kandi tukabikurikiza n'umutoza n'ibyo ni motivasiyo y'abaduha tugomba gutsinda byanga byakunda. Hari amakuru mufite kuri Djibouti cyane ko hano hanze benshi mu Banyarwanda barayifata nk'ikipe yoroshye u Rwanda rushobora kuzasezera mu buryo bworoshye cyane. Ntabwo turabona neza ariko mu buryo twitozamo twebwe ni ugushaka intsinzi nta kindi. Abanyarwanda bitega iki? Amanota ni ukuyikuramo qualification. Hanyuma Christian aho tubwire mu bakinnyi noneho ugomba nko kuganira hanze twebwe tugomba kora ikintu yasabye mwebwe mu bakinnyi namwe mufiteyo confidence. Urebye nk'abakinnyi tuba dufite confidence kandi nta match ibihari yo kunegirisha tuba tugomba kujyamo ijana ku ijana tukareba ko twabona iyo qualification. Tubwire noneho ku guhangana kwawe mu mwanya wawe hari impamvu hari n'ubundi problem cyane urahinjira ute ufite umwanya cyangwa wariyakiriye? Ntabwo niyakiriye. Urebye amahitamo nawe mutoza niwe uhitamo umuntu ugomba gukina namitamo nzatanga ijana ku ijana kandi nawe namuhitamo nzategereza igihe cyanjye kigera. Ese byagenze bite ko abantu bari babonye basinye muri Maroke byagenze bite ngo ugaruke Kigali? Urebye byari bitaragenze neza hagati yanjye na nyira ekipe nayo ngiyemo na polisi niyo mpamvu nagarutse. Uzasubirayo cyangwa byarangiye? Ntegereje ariko irangira tukareba. Ntabwo bavuga ko polisi yakwimanye kubera confederation bari barimo? Urebye ntabwo banyimanye ahubwo nyine habaye kutumvikana hagati yacu turi batatu urebye.